abo bihanirwe nawe urakoze kubikoze kandi nukugira amazina yabo yari yandika mu gitabo cy'ubugingo ongera uyandike kugira ngo Mana kuri uwo munsi tuzaguhamagara amazina yabera n'amasomo byabo bitanu. Urakoze kubagire neza, urakoze kwambara gukiranuka kwabo, urakoze Mana kubana nabo, urakoze turagushimira ku mashyi icyo cyo cyawe kize cy'amasi mu izina rya Yesu, amen. Imana yawe umugisha kandi neza. Hallelujah.
hariya wagira useka kuyaguhaye. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Mungu tunataka kuifa tuje mubundi. Haleluya. Haleluya. Nubundi tugiye kwakira umushumba tumwakire n'ubundi dukomera Imana amashyi. Tuzakwakira umushumba tuziza. Aya amashyi mushobora kumwakira. Haleluya. Zamura ukuboko kwawe hejuru. Tera mugenzi kwa high five mu muteti wakoze kuza mu nzu y'Imana. Amen. Uhawe ikaze kuza mu nzu y'Imana kandi Imana iri kumwe natwe. Amen. Gira mugenzi Yesu arahari. Ndashaka kuvuga gatoya cyane. Uyu munsi twagira umugisha twebwe abaje mu nzu y'Imana. Uyu munsi twagira umugisha ukomeye cyane kuba wageze mu nzu y'Imana. Amen. Umushumba wacu yatwigishije mu gitondo, yatwigishije ijambo ryiza cyane kuba umwiringirwa, kuba umwizerwa. Amen. Uyu munsi nagira umugisha inzabukiri kare ryigishije kuba umwizerwa, kuba umuganda cavuga okuba umwiringirwa. Ndashaka gukoresha iminota mikeya cyane kugira ngo Imana ishobore kuduhugisha. Hari ijambo rivuga muri Esiteri ibice byaho 6. Uyu munsi ntabwo ndazana umuvunuzi ubwo nshaka gukoresha iminota mikeya cyane. Amen. Esiteri ibice byaho 6, somera n'umurongo wa mbere. Bwira mugenzi wawe ngo Imana igukingurire inzugi mu izina rya Yesu, kandi ubu umwizerwa imbere y'Imana. Nubu umwizerwa nawe Imana hari ibyo igiye kukwizeza mu izina rya Yesu. Esiteri ibice byaho 6, ninde wansomera mu Kinyarwanda? Ibice 6 n'umurongo wawo wa mbere. Kadusome mu izina rya Yesu. Ibice 6 ku murongo wa mbere aravuze ngo, iryo joro umwami abura ibitotsi, niko gutegeka ko bazana igitabo cy'ubucurabwenge bagisomera umwami. 2, basanga byanditswe yuko Moridekayi ari we wareze abagabo 2 bo mu nkone z'umwami zarindaga irembo. Uwa mbere ni Bigitani na Tereshi, yuko bashakaga kwica umwami Ahasuwerusi. 3, umwami arabaza ati, mbese Moridekayi uwo hari ishimwe cyangwa icyubahiro yahawe bamwiturije? Abagaragu b'umwami babahereza baramusubiza bati, ntacyo yahawe. 4, umwami arabaza ati, ninde uri mu rugo? Kandi ubwo Hamani yarahagaze mu rugo imbere y'ibwami, azanywe no kuvugana n'umwami
umwami ngo amusabe kumanika Moridekayi ku giti yamwiteguriye. 5. Abagaragu b'umwami baramusubiza bati Hamani niwe uri mu rugo. Umwami ati nazi. 6. Nuko Hamani arahasa, umwami aramubaza ati umuntu umwami akunze kubaha yagirirwa ati. Noneho Hamani aribwira ati hari umwami akunda kubaha nta kunduta hari umwami yakunda kubaha kunduta. Niko yibaza. 7. Hamani asubiza umwami ati umwami akunze kubaha 8. Bazane imyambaro akunze umwambaro y'ubwami umwami ajya yambara. Reka dusubire. Bazane imyambaro y'umwami umwami ajya yambara n'ifarashi umwami agenderaho itamirijwe ikamba ry'ubwami. 9. Maze iyo myambaro n'iyo farashi babihe umwe mu batware b'umwami barusha abandi gukomera, bayambike uwo muntu umwami akunze kubaha, bamugendeshe mu nzira yo mu murwa ahetswe n'iyo farashi, barangurure imbere ye bati uku niko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. 10. Nuko umwami abwira Hamani ati huta wende imyambaro n'ifarashi nk'uko uvuze, ubigenze utyo Moridekayi umuyuda wicara ku irembo ry'ibwami, ntihagire ikibura mu byo uvuze byose. Nubwo warekera mwagire ijambo ry'Imana. Reka twese dukomere Imana yacu amashyi. Hariho uwo bita Moridekayi, yari umuntu usuzuguritse cyane, umuntu ugayitse cyane, uwo Namani uwo atatekerezaga yuko yagira icyo yabona. Yesu nashimwe. Hariho umwami, ariko Moridekayi ikintu icyo yakoze byose yari umwiringirwa, uba umwizerwa, yari umuntu uca bugufi. Amen. Imana imaze kukwizera, n'abantu nabo bagera igihe bakakwizera. Amen. Iyo umaze kukwizerwa imbere y'Imana n'imbere y'abantu, uraza mukaba umwizerwa. Amen. Umwami yari afite ikibazo, aricyo bita icyo bavuga gukora neza. Moridekayi yakoze neza cyane. Yabwiye umwami, aramubwira ati hari abagabo bashaka kukugirira nabi. Yabaye umwizerwa imbere y'Imana, aba umwizerwa n'imbere y'umwami. Yesu nashimwe. Abantu muri iki gihe bashaka ibyubahiro, ariko batari baba abizerwa imbere y'Imana. Ntabwo wabona icyubahiro utari waba umwizerwa imbere y'Imana. Ndetse n'ubwo ugishakishe ku mbaraga zawe, ukagikoresha imbaraga zawe, biramara bigahinduka, ahubwo ugasuzugurika. Amen. Bakaraga cyangwa nyandiko. Reka mfashe gatoya mvuge amagambo make yananiza. Reka tumukomere amashyi. Ndamukunda cyane. Amen. Ni inshuti yanjye cyane. Mukama yibasiwe kimwe. Kabaka uyu mwana yari arimo rubi, yari afite ubwami n'ingoro y'ubwami, niwe wari wamusabye, ariko hari umugabo amudirira uwari umwungirije, ari kumpiga urusegerero, wamubaga hafi cyane. Naye oyo yari ku rusegerero, uwari umwegereye hafi cyane, yakorengwe, yagerageje gushaka uburyo aca munsi umwana, azikiriza abana ba Isirayeli kugira ngo
izo zandiko mu masamiko mu masaza 12 mu bwami muri ibyo bice 122. Amen, amen. Niba wari wo mucyarago bahita Esther, ariko hariho umudamu witwaga Esther. Oyo yari mwete wa Zenyo, yicishaga bugufi cyane. Era eseza omutuuka mu lubiri. Uyu Esther kugira ngo agere mu ngoro y'umwami, ye Morodekayi yakikora. Morodekayi niwe wabikoze kubanga ye yamurera, kuko niwe wamureze. Namukasoringa akajya muhugura, namuburira buri kintu, akajya amubwira amagambo yose. Kandi we yaturuka mu lubiri ageze ibwami, omusajja gwe bayita Hamani. Uyu mugabo witwa Hamani n'anyiga nnyo, arababara cyane, n'anyiga nnyo, ararakara, n'ayagala okusikiriza abaana ba Isirayiri. Ahitamo kugira ngo arimbure ubwoko bwa Isirayiri. Naye kyayagala kugamba, ariko icyo nshaka kubwira, wali wano, wowe uri hano, okukola bulungi, kugira neza, kuyingiza mu bife by'amaani, okukwinjiza mu myanya ikomeye. Amen, haleluya. Okukola obulungi, kugira neza, okuba mwesigwa, kumwizerwa maaso ga Katonda, imbere y'Uwiteka. Abantu bakwesiga, abantu bakakwizera nabo. Era pasita waffe abadde atusomesa mu makya, umushumba yigishaga mu gitondo, okuba mwesigwa, kuba mwizerwa, okuba mwesigwa, kuba mwizerwa. Amen, amen. Basema ne banyabo, bene data, okuba mwesigwa kintu kikulu nnyo. Kuba mwizerwa ni ngombwa. Nga tonafuna kikiba ky'abantu, utarabona ibyubahiro abantu batanga, abantu batabanya bakwesiga, abantu batabatangira kukumvira mutobo basooka kwesige. Uwiteka abanze akubahe. Katonda bw'amala kwesiga, Uwiteka naakubaha mbere y'abantu, abantu bagenda kwesiga, n'abandi nabo bazakwizera. Amen, haleluya. Kati omusajja uyu mugabo Hamani alina omuti gwasimbye we waka, afite igiti yateye iwe mu rugo. Story mpanvu, ibi aya ni inkuru ndende. N'ekyo njagala kutegeeza icyo nshaka kubwira ni iki: bamwesigwa, bumwizerwa, bamwesigwa, bumwizerwa maaso ga Katonda, imbere y'Uwiteka, bumwesigwa, bumwizerwa maaso ga pasita, imbere y'abayobozi, bumwesigwa, bumwizerwa. Omala kuba omwesigwa, ibyo nibirangira, byonna by'oyagala, byose by'uzakenera, by'oyayaanira, byose by'uzashaka, bigenda kujja, bizaza, kimu ku kimu, kimwe kuri kimwe. Ekitiibwa ogenda kifuna, icyubahiro uzakibona, amawanga ogayingiremu, ibihugu uzabirya, twagenda kujja gy'oli, abantu bazaza bakugana. Bayibuli egamba, Bibiliya iravuga, balituddira, bazaza bakugana. Si ffe tulibaddira, ntabwo ari twebwe tuzabagana. Bayibuli egambye, Bibiliya iravuze ngo Hamani n'asula ekiro, araara ijoro ryose, naterebase, ataryama. Basebo ne banyabo, bene data, leka wabewo omuntu, leka hatibuze haboneka umuntu Katonda gwasuza ekiro, umuntu agire Uwiteka araza kwa nambi nga teyeebase, ataryama kubera wowe. Kansule pasita wange omulungi, mushumba wacu mwiza, leka wabewo omuntu, leka haboneke byibuze umuntu Katonda Uwiteka wamusopulo azabuza ibitotsi, asule nga teyeebase, anaryama ijoro ryose, akulowooza, agutekerezaho. Bayibuli egambye, Bibiliya iravuze, kabaka umwami n'abamotiro abura ibitotsi. Kanguburi, reka nkubwire,
ntagaza n'intoki gusa wamuca ryagaye gise azaremerewe yikoreye. Umwami Hezekiya Yesaya 38 Yesaya 38 ngo kabaka Hezekiya umwami Hezekiya bayarina arwande arwaye bayikurega bibiravuga omusajja wa Katonda Yesaya uyu mugabo w'Imana witwa Yesaya ngo mukama namugamba Uwiteka aramubwira genda ugambe kabaka Hezekiya ngo mubwire Hezekiya ati rongose nyumba yo atunganye inzu ye kubanga ugenda kufa kuko ugiye gupfa kubanga tugenda kuona ntabwo uri bukire. kabaka Hezekiya uwo Hezekiya bayikurega bibiravuga nachukire gisenge ahindukirira igikuta nachukire gisenge ahindukirira igikuta natandika okusaba atangira gushaka natandika okunonyemuka atangira gushaka Imana. bayikurega bibiravuga tikatonda asubita nawulira eddoboozi ayakurikije nawulira eddoboozi ijwi rye natunanaddemu n'agamba nabbi arongera bwara w'umuhanuzi katonda Uwiteka akozesa oyo akoresha aleese amawulire amabi uzanye inkuru mbi n'akomyawo amawulire amabi akamuhindura akazana n'inkuru nziza. Noneho oliya kamatonge ogenda kusiraana waba niwakubwiye ngo ya Imana nirimo kumukubita oyo agendako mwagamba ti ddala oliye niwe katonda uzagaruka avuga ngo Uwiteka yamuhaye umugisha, katonda muwadde omukisa Uwiteka yamugiriye neza. yagamba titogenda kufumbirwa uwavuze ngo ntabwo uzashaka, yagamba togenda kukola mbaga uwavuze ngo ntabwo uzashaka, togenda kwata ku ssente ngo n'amafaranga ntuzayabona, agamba abantu niwe uzavuga bw'Imana. agaze ti katonda muwadde omukisa Umugabo yaribeshye, Uwiteka yamugiriye neza. mukama yebazibwe Yesu ashimwe. isaaya bwe yakomawo Yesaya yagarutse mugamba ti katonda agamba aramubwira Imana irambwiye alabye emirimu gyo abonye imirimo wakoze, alabye emirimu gyo abonye imirimo wakoze, kati akuwadde emyaka akongereye imyaka, akuwadde omukisa akongereye umugisha, akuwadde okuganja akongereye gukora, okulaakulana akongereye gukora, akuwadde ssente akongereye amafaranga, kwakawasiza akongereye ubutunzi. ogenda kufumbirwa Ugiye gushaka ogenda kuzimba kubaka, ogenda kuwasa gushasha, asante somata aleluya kuhimbaza Imana uvuga ngo haleluya. bayibuli Bibiliya yavuze Morodekayi Morodekayi atudde eri yicaye higiriye tamanya bigenda mu maaso mu lubiri ntazi ko birimo kuba mu ikambere mu ngoro y'umwami. tamanya bigenda mu maaso N'abizi mumanye asikaali muzi umuzamu, amen, asikaali umuzamu, umusirikare abeera ku luki aba ari hepfo ku irembo. tamanya bibeera mu ddiiru ibiri hano muri saramanje nazi uko birimo kugenda. tamanya bwe bigambula N'abizi we
mirimo olyokora bomukisa kugira ngo ubone umugisha w'Imana mu gitabo cyawe habemo erinnya lyo habemo izina ryawe singo n'obusange byiza erinnya lye tebandirifunye izina rye ntabwo bakabaye barisangamo singa erinnya lye lyaliko ebikolwa ebibi iyo imirimo ye yajyaga kuba ari mibi omukisa teyanditufunye amahirwe ntabwo yajyaga kuyabona basaba n'abanyabo bene data tagala kutegeeza reka mbabwire omala kuba omwesigwa nurangiza kuba umwizera katonda imbere y'Uwiteka era ne katonda agenda kwesigisa ebinene n'Uwiteka nawe azakwizeza ibikomeye ompulira bulungi amen ekanisa itorero bwe twesiga katonda iyo twizeye Imana ne tumuweereza tukamukorera tukayikorera twesigisa ebinene Uwiteka azashyira byinshi mu maboko yacu ng'akomekereza ndangiza saagala kozesa ekiseera ekiwanvu ko sinshaka gukomeza bayibuli egambye Bibiliya iravuze ng'omusajja wa katonda umugabo umukozi w'Imana ne bamunona eri bajya kumushaka aho yicaye hanze katonda kutumira omuntu Uwiteka akoherereze nawe ajja kunona eri ajye aze amusanga aho wicaye amuleete mu bifo by'omumwaka agufate akuzane mu myanya y'imbere aho Imana yubahira abana nga tonanoonya kitiibwa utarahabwa icyubahiro nga tonaba kwenoonyeza ekitiibwa utaracishakira ekitiibwa icyubahiro leka katonda kunoonyeza ekitiibwa reka Uwiteka barimo gushakira icyubahiro mu famire yewammwe mu muryango w'iwanyu mu kyaki mwobeera mu itorero aho utuye kyotambulira iyo ngiyo ukorera imirimo yawe kunoonyeza ekitiibwa reka Uwiteka gushakira icyubahiro bayibuli egambye Bibiliya iravuze kabaka umwana n'agamba aravuga ana mu rubiri ninde uri mu bikari ne bagamba tikama baravuga ngo kamana ne bagamba tikuleeta baramubwira ngo nimuhamagaraze bwe yayingi yinjiye ne bamubuuza baramubaza hamani we kabaka kwasinga kwagala uwo umwami yishimiye cyane bamukola batya bamugenza bute yari akimanyi we yari azi neza kubanga bakimukolerako kuko bigeze kubimukorera listen to me munyumve neza katonda bwakuyimusa iyo Uwiteka akuzamura bwayimusa erinnya lyo iyo azamuye izina ryawe wabawo abali ku toopu habaho ababa bari hejuru iyo barimo kukujyana habayo abandi wabawo abali ku toopu hejuru iyo bakujyana habayo n'abandi katonda bwakukyeri none iyo Uwiteka agiye ikantarange akagukurayo akakuzana nakuleeta akakuzana yakuyimusa akakuzamura akuyimusa arakuzamura erinnya lyo izina ryawe erisinga eryabala rikaruta iry'ababandi amanya g'abali izina ry'ababandi ne gasikira rikazima listen to me umva neza leka nzije mbalageko reka mbere njagalayo omusajja omu kagira umugabo umwe hano ajja ayimirirewo ajye yicara yahagarara omusajja omu umuntu umwe hano ajewa umugabo waze hano jangu wano nkulage omusajja omututuwa umukozi w'Imana ngwino amen amen wano twenkana ubu ngubu barangana barareshya amen amen wano tukola ki ubu barareshya twenkana barareshya naye katonda alina gyamukye ariko Imana ifite aho imukuye amen amen oba ye muwanvu niba ari mugufi oba muremure nze ndi mumpi ndi mugufi kati katonda bwanzigenda wansi iyo Imana imukuye hasi y'ahari nanzijayo
ngo ne bamwambaza baramwambika ne bamukorera ebirungi bamugirira neza ne bamutwara baramujyana ku ifarashi. amen Amen. wabeho ebirungi katonda byakukolera otegere nti ye katonda Reka Imana igira ibyo ikora imirimo yayo mu buzima bwawe kugira ngo abakwegereye bose bamenye ko wasuwe n'Imana kandi Imana yakoreye mu rugo rwawe. kusabira olwaleero Ndagusabiye uyu munsi katonda kukyali Uwiteka akugenderere, akolera ebikulu n'ebyo kugirire neza imirimo ikomeye y'ibitangaza. akuyimuse Uwiteka akuzamure okusinga bantu kuruta abanzi bawe, akuwa entebe aguhe intebe esukkulumye iruta ey'abalabe bo y'abanzi bawe mu linnya erya yesu mu izina rya Yesu. akuwa entebe Aguhe intebe esinga ez'abaganda iruta intebe iruta y'abavandimwe bawe mu linnya erya yesu mu izina rya Yesu. baagala nnyo Ndabakunda mu linnya erya yesu mu izina rya Yesu. reka twongere Imana amashyi. ntabwo mwaryumvise ijambo. haleluya. abantu baryumvise reka bimane. uyu munsi abandi byari ibyishyize hejuru kuri bo Imana ibishyize hasi. haleluya. mbese yari yarishyize hejuru, yaramenyereye kwishyira imbere y'umwana, yaramenyereye kwitonesha. uwo munsi yasanze Imana yabikuyeho atabizi, ariko wari kwireba yita imuzanira. reka Imana ikuzamure uyu munsi. haleluya. haleluya. hari umuntu ubyumvise amatara. haleluya. ariko maze umuntu yicaye ku irembo atagira ikigura atagira umuntu umuvugira, ariko Imana ikamuvugira akaza neza asumba wabo. haleluya. iyo Mana ni nziza. tukiri mu mwanya mwiza w'ijambo, reka tumutunge ibiganza. Imana imuhe iki? Imana imugisha. tugiye kwakira korali Siyoni na Ize turirimbire. reka tuyakire dukomere Imana amashyi.